Satunganirwa
allí espera un murima wa edeni ugadamu ya haumufasha wa munezeze imizi yose tubasabi imigisha myinshi muzabyare muzaheke Yesa sabe nyambere murugo rwanyu niko muzatunganirwa Thank you.
Amen.
Ni
Yo no sé por qué.
ngo dusane inyubahiro n'umuzi uhoreye rushimangira njunga ngo dusane inyubahiro z'urukundo inka y'ineza inka y'urukundo murakagira inka muri bashuma bacu impano ngo yazishimiye ubonetse ko nta kibi watuzanira none by'umwihariko kwadukorera nabi nakwemereye umugeni noneho mu izina ry'umuryango wa Majabo umugeni wasabye ndamukubaye cyane nashimye mwiza kumaze kese ni wowe wisabira tugere ko isabira umuhungu wanjye witwa Nitanga Mwishi. Thank you.
Mission is a candy, be the good, the
wakagawa Ukebo misi bukie kubawa Ukurubo pebiera kare mwenu wera Echizajiru tibi kuguyu musi misa Kujibuta buta ubu kwebishuru Amagara ejano inosi Pateguri nyambara ukisa yera yuwe Pasiviri mbishine saka nivite pende kure Patamone kawineche wakagawa Amagara ejano inosi Maybe you want to be young and sincere.
Nduko bita maso naru
afite ibyo ateganya mu muhango w'ubushyingiro cyangwa mbere itegeko risaba gushingira abantu bafite imyaka y'ubukure mu mategeko y'u Rwanda 20 gituma ibyemezo by'amavuko itegeko risaba gushingira abantu bafite sitati y'ingaragu ingaragu ni umuntu wese utarashingirwa mu buryo bwemewe n'amategeko kubana na mugenzi we niba ufite imyaka 100 aho nashatse ufite imyaka y'ubukure ufite imyizeza kuri buri bisobanukiwe partage yari conjugale umusabane bw'imibiri yayo icya kane ni uguhahira urugo ugomba guhahira mwembi urugo kera itegeko ryavuga ngo umugabo niwe uhahira urugo ariko ubu ari umugabo ari umugore mwembi mugomba gufatanya mugahahira urugo rwanyu so nyuma y'iby'itegeko ribaha inshingano yo kwita ku byo mwahashe gucunga neza management y'ibyo mutunze jerecom abobert de famille abantu bacunga neza barahaha bakaronka ibyo bahashe bakabicunga neza ndetse bakabyongera kongera umusaruro bikaba byinshi abantu abantu bakavuga neza mu by'ibanze byose maze ugaha n'abashonje Se ha hecho un poco de tiempo. Uburyo butatu mwahisemo sibo mwahisemo gucunga mutungo rusange gucunga mutungo rusange yasaba abashakaye ngo bakomere amashyi hari n'ishimwe kubashimira ku byo mwashishikarije kubaka uburyo muzacunga neza ibyo mwahashe bikaba byinshi mugende mucunge neza mubwire byinshi abana barezwe neza nuko bahesha icyubahiro ababyeyi baba hafi y'ababyeyi babo nta na rimwe umwana areka kuba umwana imbere y'ababyaye mushobora kuva mu bwana ariko muhora muri abantu imbere y'abababyaye ndetse bakanabagira n'inama bakabereka uwo mudasoma bakabereka inzira nziza zikwiye gucamo bakabereka ibikwiriye n'ibidakwiriye bakora ibintu bisobanutse nyuma y'ibyo rero itegeko ribaha n'inshingano yo kwita ku bana banyu abo aba bakomoka ejo bundi imana izabaha umugisha muzabyara abana banyu bakwiye kubona iby'ibanze byose bamwe ni uko abana banyu bakwiye kubona iby'ibanze kurya ibi mu gihagararo mu bwenge mu fizikali bakari abantu bashoboye kuko nabona iby'ibanze byose nyuma yo kubagaburira hari no kubigisha abana bakwiye kwiga nta yandi masambu dufite nta murage wundi tugifite duha abantu umwana ubu ni ukumutoza mu ishuri ryiza ejo akazirwanaho ku isoko ry'akazi muri bizinesi akaba ari umuntu ushoboye ndetse akagura n'amasambu mutigeze mutunga mwe kuki mwamuteganyirije uburyo bwo kwiga neza ubonye umwana warwaye imbasa agenda akambakamba atagira uburyo bwo kubaho neza usanga bibabaje ukibaza niba ingingo zari zihari kuki ababyeyi batabitekereje umwana ukaba umuremure imyaka yose azabaho muzabitekerezeho abana babaha iby'ibanze indwara zibangamira abana muzibarinde mu bakingize mu bahe za vitamine noneho banarwara bakafuzwa bakakingirwa bakabaho neza ubwo ni uburenganzira bw'ibanze ingamba kugira ngo bishoboke kubyara abo dushoboye nta shema ry'uyu munsi yo kubyara abana 10 udashoboye kugaburira n'abandi buriya nta n'ikindi kibazo biri butare bigera iwawe aho bamujyanye umwana akaba yasimbutse yadusubiza dutanze kigali kuki nta byiza abona iwabo bituma ajyayo
ahubwo rero abana tubishoboye yabigira ikabashyira mu bigo byo kwiga imyuga byo kugira iki akajya ava muri kiriya kigo ajya kwishakira imibereho kuko bamuhaye uburyo aziga uburyo azaba nawe iwabo baba baramuhohoteye u Rwanda rero rwiza tuvuga Rwanda rutagira amayibobo aho abana bavuka baba ababyeyi barabahaye iby'ibanze bakabaho neza so ku bundi burenganzira bwa kabiri bw'umwana ni ubure interineti zageze no mu ngo umwana umubyeyi aratubwira ati umwana wanjye w'imyaka umunani mukobwa ari kuri interineti ndasanga ari kuri porno imyaka umunani ese biba bikwiye he ati umwana muri sizemu ku ishuri ntiwabwiye aho nzajya kukurebera kandi banduye sida hano tubabe hafi tubarinde ababahohoteye tubarinde ababigisha ibitari byo kandi wa mugani bitamubwiriye umwanya hari abandi bazamutoza televiziyo zizamutoza simwigisha ibitari byo kuko wamubwiye umwanya ubudugudu buto cyane abantu bazinduka bashaka gusa icyo tuzabaruramo tuzagisanga muzabere neza musarure umugisha musarure abantu bafite igisubizo u Rwanda rwiza rw'ejo nakuza nyuma y'ibyo itegeko ribaha inshingano y'uko mugomba kubana kugeza mutandukanijwe kontra agiye gusinyira agiye gusezerana kubana kugeza mutandukanijwe muzabishimire abantu beza barabishimira b'inyangamugayo barabishobora kandi si uko batarahuye n'inzara gerageza ubiba mu buzima hari uwabateranije se hagati yabo uko bikunanira ubukene bwaje imvura bakaba fideli ku masezerano yabo atandukanywa n'urupfu namwe rero muzabishobore muzatandukanywa n'urupfu mushaje rwose iminsi ishize ntuzi uko bajyagamiraga muri ngabo nina byavugaga mu mitekerereze y'abanyarwanda ndetse no mu mategeko ngo abana nawe umugabo ariko mu myumvire myiza abana ni abami wenda ndetse n'imvune zigomba kuba zimwe ku bana ku rugo kera umugore akabatekera akabaheka akabuza akabavuza akagira ate ariko igihe cyo kubitirirwa kikaba aribwo umugabo ariko ibi mwebwe mufatanye imvune madame niba ahuze uterura abana nawe ubuzi nta gitangaza si uko tugifite abagabo bumva ko atakoze umwana kandi ari umwana mariyaje rero itangira gusinya amasezerano yo gushingirwa hari uburyo bubiri busesa amasezerano yo gushingirwa ariko bumwe bwiza bitandukanywa n'urupfu imwe mu mpamvu isesa amasezerano yo gushingirwa n'urupfu urupfu biturusha imbaraga murabizi iyo uje nyine urabyubahiriza ni uguherekeza mugenzi wawe mu cyubahiro yego hari amasezerano asigara hagati y'umugabo n'umugore kwita ku bana babyaranye iyo bafite imitungo bashakanye gukomeza kuyitaho igakomeza ikabaho neza niho umwe yifata cyangwa akongera agashaka namwe tubasabe rero nk'uko itegeko ribiteganya muzatandukanywa n'ibi ari ababyeyi babashagaye ari mwebwe ubwanyu n'amategeko n'ubuyobozi aho niho heza tubasabye muzatandukanywa n'urupfu n'ufite imvi ari ingenzi ku mutwe ufite abana buzukuru n'abuzukuruza umwe atangira uruhare undi rwirebe ntabwo niho muzaba mubaye fideli kuri aya masezerano y'ushimwa n'abavandimwe n'ababyeyi n'abo mwakiranye hari uburyo bwa kabiri busesa amasezerano yo gushingirwa butari bwiza ariko bubaho ni ukujya mu nkiko ugasaba divorce kujya gutabara hari impamvu nyinshi zituma umuntu ashobora kuba atari mu rugo mu gihe runaka akazi kakohereje muri foromasiyo y'ibyumweru se cyangwa y'iminsi ibiri
icyo gihe usaba uruhusha mugenzi wawe mukemeranywa kuri iyo mpamvu n'igihe muzamara n'abasigaye mu rugo uburyo bazarucunga neza warabisa ukagenda naho ubundi iyo tari ibyo bavuga ko yataye urugo ari ingeso mbi zatumye aribo ari umuturana hirya no hino uburyo bwa kabiri ni partage yari conjugal ubusabane bw'abashakanye ubusabane bw'imibiri yanyu amabanga y'abubatse hari igihe rero umwe areka inshingano ze zo gutunganya inshingano z'abashakanye agasa n'uhimana agasa n'udatunganya inshingano ze icyo gihe bavuga ko yasenye urugo urugo rwarasenyutse umuntu ntacyubahiriza inshingano ze nk'umugabo cyangwa nk'umugore icyo gihe nabwo bavuga ko urugo rwasenyutse umuntu yataye inshingano z'urugo nabyo bishobora kujya mu nkiko icya gatatu ni ukwicisha inzara urugo ku bushake nabyo ni uguta inshingano z'urugo twabonye ko mufite inshingano zo guhahira urugo ndetse muganacunga neza ibyo mwahashye hari igihe rero umwe ahaha aho yahashe ngo ajyane mu rugo ahubwo akajya kwangiza hari henshi bangiriza abagabo mugenzi we n'abana bakicwa n'inzara kugira ngo icyaha cy'ubusambanyi so mwebwe Maurice na Marie Louise musezeranye umugabo n'umugore mu rugo n'ababyeyi n'umuyobozi icyaha cya gatatu ni umuhemu umuhemu ni umuhemu ni gukora icyaha cy'urukozasoni abantu barahinda gutesha ishema umuryango gutesha icyubahiro umuryango aho mutuye mu rwanda ari umuryango abantu bose babashinzwe hari igihe rero umwe akora ibyaha bikoze isoni icyo gihe bavuga ko ari ibyaha by'ibirori bakoze ibyaha by'indengakamere bikoze isoni mugenzi we n'abana urugomo ni ubuhemu umugabo n'umugore barahirana umwe kuzarinda undi akamurinda icyamurinda icyamubabaza icyamuhohotera hari igihe rero umuntu akubita undi asa n'ugiye kuzamwicira icyo gihe bavuga ko yakora icyaha cy'ubuhemu urugomo ni ubuhemu ibyo muri isi bakubwiye ko yitwa Diwa akazina bakubwiye ni ubuhemu muba mukorera urugo uzabyirinde mujya mubona umuntu kuri televiziyo wahohoteye akana k'uruhinja umugabo wafashe nta nubwo ari gufata ku ngufu guhohotera umwana w'uruhinja ntimujya mubyumva nta nubwo ari gufata ku ngufu kuko bafata ku ngufu buriya bubanganya imbaraga guhohotera umwana ufite umugore n'abana uruhinja uriya umugore yemerewe kujya mu nkiko agasaba divorce ati mugenzi wanjye yakoze icyaha cy'indenga kamere kitihanganirwa cyo ubundi twabonye ka y'umugabo umugore amufungishije yaramu kumufunga ndetse na divorce n'ibindi byinshi ati gihe nsanzwe menyereye ko ari umunyangeso mbi yajya mu ndaya agira ati atariko maze amezi ane tugerageza kureba uko umwana yitwara imfura yabo basanga kugeza ubwo umwana avuze ati papa niwe umfata ku ngufu umwana w'imyaka 14 w'imfura yabo ubwo umugore rero avuga ati ndasaba divorce kandi umugabo wanjye akurikiranwe n'amategeko uga cyane navuga ngo njye narakomeza sheri nimukomere amashyi ari Louise nawe hari n'akandi mwita kandi mwite bivuga nabo mwita shiri ni uko kuba abantu beza bari barezwe bitana amazina meza iki ni ikintu cyiza mwebwe ntimukitane nabi
ibanga ryiza ry'urukundo mu ruvomerere buri gihe muvumure harambwa ati yo birimbye ndahindura nka mwitanido ati nka mwita umwamikazi ariko bene ibyo ni ibintu bizabafasha mugomba kumenya rero bene ubwo buhemu ntabwo ari bwiza ubwanyuma n'ubuhemu bwo guhoza ku nkeke mu buriri hari abantu batazi gutunganya inshingano z'abashakanye bagasa n'ibisimba bagasa n'abantu batazi kuganira muri gahunda abantu baraganira ntabwo bafata ku muri za divorce tubona iyo tujya kubagabura imitungo n'ibiki hari n'ibyo bapfa byo guhoza ku nkeke mu buriri umuntu akakubwira ati burinda bucya sinyasinzira niyo ndi mu masafuriya nteka arampamagara urumva ko atari ibintu byo bwiza mwebwe muzabifura muganire mujye mumenya gute na ntabwo ari byiza kazankoko ziruka hagati zi njyewe Niyitanga Maurice maze kumva icy'amategeko asaba abashakanye nta gato nemeye ko Umuhoza Marie Louise ambera umugore nkamubera umugabo tukazabona uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya ngewe Umuhoza Marie Louise maze kumva icy'amategeko asaba abashakanye nta gato nemeye ko Niyitanga Maurice ambera umugabo nkamubera umugore tukazabona uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda wanyuma rero umwanditsi w'irangamimerere mu murenge wa Kimironko maze kumva amasezerano ya Niyitanga Maurice na Umuhoza Marie Louise bagiriye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko nemeje ko kuva ubu bashingiranywe nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya babyeyi bavandimwe tize uyu muryango wa Maurice na Marie Louise nk'uko mubibona umuhango wo gushingirwa mu buryo bwemewe n'amategeko urarangiye aba bombi binjiye hari ingaragu ariko bituvugana umwe n'umugabo undi n'umugore mu buryo bwemewe n'amategeko nsaba imwongere mu baha amashimwe ibi ni ukubashimira mwebwe Maurice na Marie Louise ku buryo mwatekereje kuba mu muryango mwiza umuryango wemewe n'amategeko tubashimire uburyo muzitwararika kuri ibi byose biteganywa mu muco w'abanyarwanda no mu mategeko umuhango wo gushingirwa kandi dushidikanya kuri ibi byitaho ukongeraho inama nziza ubwanyu mwigiriye imitimanama yanyu mwagiye muganira ku rukundo rwanyu inama nziza z'ababyeyi zizahora zihora kwanyu n'ibindi byose bibafasha ibi ntidushidikanya ko ni mu byitwararika muzagira umusaruro mwiza tubashimire ndetse tubasabire umugisha w'Imana hahirwa umuryango Uwiteka abereye Imana
umuryango wubaha kandi ukizera Imana nayo ntabwo igikoze isoni abayizera uzayizere nayo izabahe umugisha ubusore bwayo umugisha w'urubyaro abahungu n'abakobwa babanezererwa muzagire byinshi mutunge mutunganirwe tubasabe muzabyarira igihugu abakozi kibyarira ingabo babiri b'amahoro bakoze
zabura tunezeza udukumbuza ubwo tuzata mwijuru tuzanezerwa ubwo tuzaba tugeze ukwebwera ogateguwe na Yesu Nibizabura tunezeza Ukandi Udukumbuza Ubwo tuzata mwijuru Tuzanezerwa Ubwo tuzaba tugeze Mukwebwera Ogateguwe na Yesu Jehova muremyi w'isi n'ijuru niwe waremye iyi si n'ibirimo byose ngo bidushimishe yaturemanye urukundo kandi adubwenge bwo guhitamo ufashe dushimire uwiteka iyo neza yatugiriye Nasaba hashize amasaha menshi turangamiye imihango y'abagenzi bacu byaribyo byose ku bwanjye numva hari igikenewe akaba ari impamvu nayinsabye aba baje tugana ngo barebe uburyo baguha soda kurutse akavuga bakora ubwo tuzata mu ijuru Tuzanezerwa ubwo tuzaba tugeze mukwebwera ogateguwe na Yesu mukwebwera ibizabura tunezeza ukandi udukumbuza ubwo tuzata mu ijuru Tuzanezerwa ubwo tuzaba tugeze mukwebwera ogateguwe na Yesu mukwebwera ogateguwe na Yesu ahuweza mukwebwera ogateguwe na Yesu
moza kumutimwe shenge mbirimo
Gracias.
twabyirukanye mwajyaga mwumvira uyu munsi sibwo mugiye kubireka kandi umwe agiye kujya yunganira mugenzi we numva twakwemerera muzehe dushize amanga twemera dukomeje ko aho dusezeraniye ariho tuzahurira murakoze
gutegura gahunda ngingiye kugira ngo umwami Imana muri ricumbi abana bawe barimo bakomeze guhesha icyubahiro ubihimbarize tukweretse rero iyi gahunda y'ubu bukwe umwihariko ndetse n'umugeni kugira ngo ukomeze kubaringaniza no kubategura tugiye kugenda mu byuma twerekeza ahitira izina ryawe tugendane nawe dukandagire aho barebye kandi tugerayo turushaho kuguhimbaza urakoze kumvise biseka kwacu abafite iyi gahunda hirya no hino nabo turabasabiye n'ababyitegura ubahe imyiteguro myiza bityo udukumbuze kwitegura ubukwe bw'umwana n'intama ubundi werekane uzagusangana mu byishimo dusabye Imana. Thank you.
Thank you.
twashimiye muri aya masaha ubwo dushoboye kwiganira mu rusengero kandi dufite izina ryawe reka tuzamura amajwi yacu dushimira natwe gushima kwacu turakwiyiriza kugira ngo uyu munsi tujemo uyu munsi w'ubukwe bwatangiye muri Edeni natwe tukaba tuje kwizihiza uyu munsi w'ubukwe ubuduhere umugisha ugire neza abakwe n'abageni ugire neza natwe abaherekeje ugire neza pasitori ugiye kubasezeranya mana ibirayo byose bijye kubihesha icyubahiro natwe duhagurikisha nawe kugira ngo tugire ubuzima bwacu imibanire y'abashakanye namwe bagore buri wese yemere kugengwa n'umugabo we kugira ngo nubwo bamwe baba batemera ijambo rya nyagasani baryemezwe n'imyifatire yanyu mutiriwe mugira icyo muvuga mbazimana
Gracias.
basekana n'abakunzi mukwiriye kunezerana nabo kuko imana yabahaye n'abagabo kubaba hafi kugira ngo n'igihe hari ushatse kubahuriye burya ntabwo umugore ari ikintu cyaricyo cyose byatumye Salomo nyabwenge wahebuje abandi yavuze amagambo yanditse mu gitabo cy'imigani amagambo avugitse neza mu ngeri ya bibiliya y'ijambo ry'imana igice cya 18 paragrafu 22 amagambo yavuze ati ubonye umugore w'ingeso nziza aba abonye umugisha ayo umugore mwiza ni umugore w'imana no mu gice cya 33 nakimwe umurongo wa 10 ntabwo ubwiza bwavuze ari kuranga bw'inyuma ahubwo ni imico yawe kandi umwana mwiza udafitanye isano n'umwiza uhebuje bose kubabiza niyo abantu bagaragaje nicyo byiza nk'iyi abantu bavuga yuko basa n'imana bityo baba bafitanye isano ndabwira rero abasore ko aba bakobwa kugira ngo bagire ingeso nziza muzabigiramo uruhare kuko ibiri n'ishuri mugiye mutangiye mwese muntu w'imana Pawulo aratugira inama ntabashaka Pawulo bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akagira itangiriro buriya ngiye y'ijambo ry'imana rivuga ngo bagabo mukunde abagore bacu ndanumva hafutse neza kuko hari abagabo bazi gukunda abagore bakamererwa gukunda abo bashakanye ahubwo bagakurwakaza abo batashaka ubwo nabo ni ubwenge buba bwamaze kuyoba urumva bakobwa babice iruhande ariko mwabantu mwababaza umuguzi mwatanze abantu batanga inka yawe yagize ati narakuguze ndashima Salomo Salomo yavuze amagambo ati mu gitabo cy'indirimbo yibwira igice cya 7:8 cyangwa 8:7 ati uwatanga ibyo afite byose ngo agure urukundo yagawe nta bwenge aba afite kuko urukundo ntabwo rugurwa urukundo ni impano niyo waboneka n'ikintu wabona kitakunyuze rimwe ariko uyu munsi muraneze ko Jean Paul akoze cyane Jean Paul agize ati uyu mukobwa ni bwo uzabona hari akandi kantu gasa naho kaje gato kuko ni ubu ntabwo ari marayika uzaze umubwira uti burya nanyuzwe na cyane ibyo bizatuma wibagirwa icyo wita ngo ni umuhemuka yaguhemuka kuko burya nawe uramuhemukira akarenza uzaba ukundi umubwira uti kuko wabise zagukunda zakwihangana kandi zakugirira neza ndagira ngo nababwire ko ibi ndi kubabwira yari nkwiriye kubabwira ibi ni muhita bwima ibi byo bizikora ubundi kubigisha gukundana kubigisha kubahana kereka kubigisha gukunda no kubaha Kristo gusa y'ibyo byagezweho ibindi biriza imana izabane yitere kubakorera kuko ruhoramo indirimbo ruhoramo igihugu abagore bazi kuzishaka nta mpamvu yo kutuba nta mpamvu yo kutaganikira umugabo wawe n'uburinganire abantu bose burya mu buringanire niho harimo kubahana yaku kuko uburinganire ni komplementarite iyo harimo komplementarite ntabwo harimo rwose gusuzugura kuko ubona aba yuzuza mugenzi ntabwo wakuzuza wusuzugura ndavuga ko ari
Turagusaba kugira ngo uzababere umujyanama w'ibihe byose, umujyanama mu rugo n'umujyanama aho baboneka hose mu mirimo ya buri munsi. Turagusaba kandi ubwo bemeye kubana bakurikije itegeko ryawe nk'uko babisezeranye, umugisha urusha indi tubasabira ni uwo guherera mu ruhande rwawe kugeza Kristo Yesu agarutse. Ubwo azaba agarutse izatahe mu bwami bwawe. Turasabira n'izindi ngo zihagarariwe n'abagabo n'abagore bari hano ngo izo ngo umwanzi Sekibi ahora agera amajanja kugira ngo azisenye, izo ngo uzubakisha inama zawe, utsinde abagabo n'abagore bashaka gutandukira amasezerano bagiranye na bagenzi babo kugira ngo kuva uyu munsi basubire ku masezerano yabo. Baba tubigusabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Abamurikishirize mu maso he, abagirire neza Uwiteka, abarebe neza abaha amahoro mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Buri wese yereke inshuti, abavandimwe, ababyeyi, buri muntu yerekane umugeni Imana yamuhaye, reka babikore ubwitonzi bwabo kandi kuko babiteganya. Muri hangane abafotozi babaye benshi mu ndi mureba, ariko turaza kubasaba nibamara gukora ibyabo nabo babe bagiye iruhande namwe mureba.
kuwasaba abashinzwe amafoto rwose mu kuboroha gatoya ukagira umwanya turarike korali version ize ihimbaza Imana. Nitanga Namadandi Kaitare Namadam
nabo barasohoka banyura muri uyu muryango bafatire amafoto make y'urwibutso hari mwabigenye. Tukaba dusaba rero imiryango cyane cyane ababyeyi n'abantu bahagarariye abangaba ko bihutira kujya mu myanya yabo kugira ngo bafate amafoto ahenze. Turabamenyesha ko baje mu bukwe bwa Nitanga na madamu ndetse musiyo Kukuramya, wami manana.
Kugaragara dore mutanzu rugero rwiza cyane kubaki
wazima na mubi baso muhura na byo dore nayo yiteguye kubafasha mu rugo rwanyu muzajye mutabazima na mubi baso muhura na byo dore nayo yiteguye kubafasha mu rugo rwanyu Fasha biza tangwa ni mana icyo gitumugomba kujumushimisha ukwingabire imana ari yigiciro imani bona patari bizo kumugaba bawe nyine muri eteni na musinzirizi mukura muruba Nagira ngo mu makuru maze kwakira mbamenyeze ko inzu twicayemo munsi iki gisenge n'imiryango ibiri umwe w'umusaza Ezekiel undi w'umusaza Joel hari kandi abasaza babiri ku mpande zombi ndavuga bahagarariye imiryango itandukanye hari muzeri tebuka Tadeo ndetse na muzeri wa Antoine mu byukuri munyemerere ariko kubwanje bwite buri mwe wese yiyumve n'ikazi ndavuga kubwanje ariko nanone munyemerere nyirurugo rahari maze abo yabikije bihute baze maze ayikaze mugenzi we by'umwihariko umusaza nishimiye kwaki ubundi vanime nishimiye kwaki wayo kandi hakani wacho atimani kuhumu kisha atariko kuzi wakashu ese mwono mbamuta kuna mashi koko ariko uta muse kwa nje ni wajishi kwa kita ishi wakilitile muse kwa yeme mani kuhumu kisha chani pasu yemelele ariko mbishishi kumusasa atuwane kwa kita kukifu mbani kuhumu kisha usar
kugira ngo ngenderere kubwira ubutumwa nawe n'umuryango wa Majabo. Yambwiye ati njyana akagapapuro gusomera indirimbo nyakubahwa Tadeyo bandiwe we umuryango wa Majabo uramukunda, mwarakundanye kubana igihe kirekire, kubana n'umuryango wawe kugeza igihe imiryango utoza abana urwo rukundo kubera uburere, abana bageze igihe bakora nk'iby'ababyeyi babo barakundana ndetse bumvikana n'ubwo bashobora kuzabana. Ubu ariko rero iby'ibanze ngo ni intashyo ngo mutahe cyane mbaye miniri aho ngaho naza kongera kumpa akanya ndakubwira ubundi butumwa bwiza. Icyo ashaka kumubwira nawe kimubwire, Imana imwumvishe. Muvandimwe Antoine, ndabona umunsi w'icyitegererezo ubwo rero ariko wasanze karashize iyo imvura igakunguye uyu munsi imipira kugirango nari kongera kuvuga amazi uburyo bwicaye ariko bimukundiye cyangwa se byarabyaza mu bikuru bibiri muri uyu mwanya tukiganira turaturanya n'abantu barenga icumi ukavuga amagambo arenga ijana ubona njye bimeze bite? Reka z'ababari abahishiye Moise urugisho rwe bihute kandi banyarutse. Moise ko yabatoje kubara ukundi nyine ati kirazira kikazirinzwa kuza mutambaye ati kandi isa neza. Thank you.
tufashe Imana yumva gusenga kwacu Nitwishime kandi tunezerwe Nishuti n'abavandimwe mese muri hano Irakenewe Ukwe Uranezeza Ushimisha Ababyeyi Ugahuza Imiryango Umukwe n'umugeni cyatuma kidashobora gutuma umuntu irembo basanga ngo ntacyo ngo muhabwe irembo umuryango wari waje uravuga turagiye ariko ntabwo tugiye duhera ahubwo ejo turagarutse 2010 rero mu kwa kabiri isatatu za mu gitondo itariki ngo 21 umusaza yateguje mugenzi we aranyaruka n'umuryango maze bahinguka mu irembo babuze ikibagenza barababwira bati turagenza noneho umukobwa muri uru rugo abakora imirimo muyikomeze ntacyo bitwaye abandi kandi bakate hano bati so muzaba ni uwuhe bati turasaba Umuhoza Marie Louise niwe twifuza mu rugo imiryango yose ngo yaricaye irareba isanga nta muzira wo gushyingira barasaba ariko arababwira ati nubwo tubahaye ntabwo tubahaye inkwano umukobwa wacu agira amazina menshi hejuru ya Muhoza Marie Louise hari mukobwa jana akabazana inka na nyirazana inka n'andi yose kandi namwe muzi umusaza Tadeya tunyemerere ntabwo njya sinikoshe kuko naba nshize isoni kandi iwacu tutazishyira atunyemerere umkoshe umusaza ati ndagukosha kandi nsanzwe nzi ko izikwebwe iwacu zizi undi ati nibyo koko ahubwo nyemerere abashumba bombi bahaguruke hanyuma bajye kureba ku gikumba cyazo aho nazishyize bityo barebe ko izo wazanye ari zo dukwiye yego cyose
ariko natwe tukashugurika umusaza ati ndavuga atadeshya atatwane ko yavuze ijambo ryiza kandi akambwira ikiri ku mutima we ntabwo ushobora kunyemerera maze nkagira icyo mubwira ze rero rwose izi mfura zose zirakwemereye mugenzi wawe ugira icyo umubwira yanije bito yo kurira muvandimwe yiteguye gutaha ijoro ryo ku rindi ariyo twese dutegereje bariho babonye baririmba nawe muri ruriya rugo wo muri umuryango waze ikindi ariko hariho n'abandi baririmbye indirimbo tumvise umuryango wa wese bariya barimo hariya baririmbye indirimbo bajya bakujya kuririmbana nawe wese bayiririmbye mwakoze cyane imana ibahumije umuryango wa zikeri magaragira wakiriye intasho yavuye iwayo umuryango wa zikeri bayakiranye amaboko yombi kandi bashima ubariyo rero ubundi amagambo yanjye nari kuvuga umwana wabanza wari batiriya ni muri tiriya tiriya batiriya se tiriya tiriya batiriya se atoya ntabwo yakoze tukaye ntacyo amagambo yanjye nari kuvuga yambeshi yavuze ndetse nka yose ariko igihe cyo kuvuga ngo murakoze cyane ndabashimiye nasabye louise namumpaye muri Yeah.
Nsabe Maurice na Marie Louise bageje ariko mutaza kumva gutyo nubwo mvuga amazina abiri ariko si abantu babiri ahubwo n'umwe sibyo ke nasezereye icyo bita kwirirwa duteze amaboko atahubwo turakora atabumva rero badushyigikira mu byo dukora na rimwe ubiza atake usangereramo bakatumuriza twuzure abiwane batuzure tugahabwa zangwa ntacyo azamugeza nimunyarutse ruhande we ruhande bafite ikoranabuhanga nabo bagitunganya ibintu byabo agiye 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 Natwe uko mbere bahari imbere
umuryango duhuriye cyane na Louise ku masomo by'umwihariko mu muryango umwe witwa ibintu kwishimana nawe muri ibi birori ko mubabona aha ngaha ni abavandimwe be ni barumuna be na basaza be twese twishimiye uyu munsi cyane tukaba twamuteguriye iyi mpano ni uruhimbi n'ikimenyetso cyiza cy'uko cyo kubabwira ngo muzabarane amata ku ruhimbi muzabyare muheke muzabyare hungu na kobwa kandi muzagira ibyo mutanga n'ibyo musigarana murakoze imana ibahe umugisha murakoze cyane ahubwo nisa n'isumbi y'amaraso ihumurwa twarazwe gukundana ati ndetse ingoma n'umurishyo nabyo ntibigabure ati ndetse n'ikibindi kitari buza icyo ntikizigere kibura ati ariko Marie Louise twabanye aka gaseke gapfundikiye ati kandi gapfundikiye ati kandi gapfundikiye hari icyo bivuga kandi abantu bumve neza ndetse basobanukirwe Imana ibahe umugisha kandi ibahe umugisha utagabanije ibakomereze urukundo biyemeje Yesu agarutse ati muzamutegereze
Yeah.
uhumure kandi urahorejwe mu gitabo cy'Imana hano mu muhanuzi Malakiya hari amagambo yanditse mu gice cya kabiri ntabwo yavuga yose ariko yaravuze ati igice cya kabiri ku murongo wa cumi mbese twese ntidusangiye data Imana yaturemye si imwe ni iki gituma umuntu wese ariganya mwene se hepfo yaramanutse ngo mbese ntiyaremye umwe naho yari afite umwuka usagutse icyatumye aremye umwe ni iki ni uko yashakaga urubyaro rwubaha Imana imuhira hahirwa hari urukundo mu rugo rwanyu turabifuriza ko hazaboneka urukundo bamwe barumenyeshejwe n'iri ijambo ry'Imana ariko hari uwo Imana iyo yabwihereye ishyamba ruzaba urukundo rwuzuzanya n'urwa Muhoza kandi mwese muzungane mwakire ijambo ry'Imana muzajya murisoma ribagire inama ribahumurize ikigeretse kuri icyo natora indirimbo uzajya umufasha gusenga kandi mbere yo gusenga uzajya usoma ijambo ry'Imana indirimbo ya kabiri ngo nzabona Yesu mu maso ni ya gatatu nzanezerwa mubonye mu maso aje gutwara imiryango inganirye n'iyindi iri kumera z'isi umuntu w'Imana rero umuhoza guhoze kandi niwe Imana mukuru aragufasha mwibagirwe ibishobora kuzaboneka mbere y'ibi ngibi hari aho tuvuye kandi hari aho tugiye reka nsabe umuhanzi musabe yigire hino n'indirimbo imwe ariko uhoza muri mwese uko asambera umufasha kandi umuhabwa umuhoza kuko uzamuhoza inyuma Time.
nishimye hirya mu rugo nishimye nibuka marembo wakiriye abashyitsi bikakanuzo tubwire uko byagenze none ndagira ngo nyakira imana banze ujye kugira ngo bakire abana kugira ngo uwo bazongera gutuma yenda nzamuyobore cyangwa nanjye nibantuma nzamenye aho mbasanga uko aranahabonye naho utaramira iyo wabonye abashyitsi bangana batya hanaho muganirira hanaho usabanira iyo byabaye ngombwa none nagira ngo nyemerere tujye kugira ngo bakire abana nimajyana nanone ubu turabirebera hamwe icyo tugomba gukora I'm going to be able to do this. Abari byose
Yeah.
tubashimira kandi tunezerewe na cyane ko ibirori bisoza ahangaha ariko ku mutima wabo biracyarimo ubwo rero abantu bageshura amashyi menshi ni muntu kandi twerekeza umutima ku cyo twatekereje gukora ikigoroba nk'iki ngiki mu kanya twabonaga abashyitsi bakomezaga bije araho bari bifuje kugera umusaza arababwira ati mwerekeza bavuyeyo rero ariko mbere gato kuri iyi mbaga iteraniye hano icyo umusaza mugenzi we abaziritse baba banyarutse zamura hejuru yirimbe Thank you.